Ahangaha turi ni ku musozi witwa Ghari Thawri, akaba ariho Rasul sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu baciye inyuma y'uyu musozi. Inyuma ahangaha y'uyu musozi niho hari ubuvumo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar baciye, ni naho bihishe igihe bajyaga Madina bahunze abahakanyi bahangaha imaka. Aho baciye rero uyu musozi rero azwi mu mateka y'Uwisilamu yuko ari uwo musozi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam na Abu Bakar baciyemo igihe bakoraga hijira ya kabiri. Impamvu yitwa hijira ya kabiri nuko ariyo Rasul sallallahu alayhi wa sallam yari yimutsemo ajya Madina. Akaba rero ari umusozi uzwi mu mateka, abahaji iyo bageze ahangaha barahasura kubibutsa iyimuka ry'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ijya Madina, kuko n'inyuma aha niho hari ubwo buvumo banyuzemo bagenda. Ahantu h'amateka rero si itegeko kuhasura, ariko ni byiza kuhasura kuko hafite icyo higisha mu mateka y'Ubuyisilamu.
ngeze ni ku musozi wa Arafa aha niho bita Arafat uhereye kuri ibyo byapa byose by'umuhondo uhereye aho biri byapa by'umuhondo biri hose aha hose niho bita Arafa umuhaji wese uhagaze imbere y'ibi byapa abari mu mbago za Arafa ari kuwaramuka kore hija inyuma yabiri byapa by'umuhondo biri hakurya biri abiri kure ngo ntagaba yakoze igihagararo cya Arafa sina ngombwa yuko umuntu arwanira kurira uyu musozi aho yahagarara hariho hose yakwakirirwa nk'umuntu uhagaze ku musozi wa Arafa amategeko amateka y'uyu musozi rero iyi ni nayo hija nini Naimani ivuga muri Qur'ani niyo yita ngo Hajjul Akbar niyo hija nini nacyo gikorwa gikomeye cyane mu bikorwa bya hija umuhaji utageze Arafa ntabwo hija ye yakira hanyuma mu mateka kuri uyu musozi niho Rasul sallallahu alaihi wasallam yahagaze ahinkingiri urashushanya ko Naimani sallallahu alaihi wasallam yari ihagaze irimo guhinyigisho abayisilamu abasahaba icyo gihe bari bageze ku 124 ni naho yavugiye kutuba ye yiswe kutuba ya nyuma cyangwa se hija ya nyuma impamvu nuko iyo hija yiswe ya nyuma nuko nyuma yayo nta yindi yakoze amaze gukora iyo hija nibwo yahise imana imutwara sallallahu alaihi wasallam ikindi cyagabiri uyu musozi duhagazeho ni umusozi witwa Jabal Nur iyi Jabal Nur iki kibaya cyose kikitwa yuko ari kibaya cya Arafa mu magambo yavugiye ahangaha avuga ko ari nawe hamanukiye iriya ayi ivuga ngo aliyamu akmaltu lakum dinakum wa raditu lakum islam dina uyu munsi nibwo mbujurije dini ryanyu kandi nkaba nabashimiye yuko ubuyisilamu ariryo dini ryanyu no muri imwe mu nyigisho Rasul sallallahu alayhi wasallam yahatangiye niho yatangiye kutuba yiswe yo kuraga kubera ko amagambo yavugwagamo yari ameze nk'ayo kuraga koko ayo nibukamo muri ayo magambo araho yabanje arababwira ati aravuga ati muri ayo magambo yavugiye aho ngaho nibukemo ibice bimwe bimwe nibwo yavuze ngo famanidama naysa lahu fala yuqbalu Allahu lahu fala yuqbalu minhu adlun wala sarfun wala adhabun alim umuntu uwo ari we wese uziyitirira umubyeyi utari iwe ntazemererwa ibikorwa bye ntazatangweho n'umugabo kandi afite ibihano bikomeye cyane ni naho yavuze ngo wanisa ukumarekum awanu narekum ngo n'abagore banyu ni indagizo kandi yatanzemo impanuro nyinshi cyane zigaragaza yuko koko yari yujuje ubutumwa arangije yasojereje kugira ngo ryavugaga ngo valiyubalaga shahidu alghaib uwahageze azashyikirize utahageze aha rero niho abahaji bose bahurira ku munsi wa Arafa igikorwa kihakorerwa ni uko bahagera nyuma y'isengesho nyuma ya saa sita bakahagarara kugeza izuba rirenze ibikorwa bikorerwa aha ni ukuhahagarara ni ukuhasabira idua kugeza izuba rirenze bikorwa ku munsi wa cyenda ku munsi wa hija ibyo ni byo bikeya numvaga nashoboraga kuvuga ahangaha kuri Arafa gusa icyitonderwa ni uko abakora hija batemerewe kujya inyuma ya biriya byapa by'umuhondo
Aha tugeze rero naho bita Jamarat. Jamarat niho hakorerwa igikorwa cy'abantu benshi bakunze kwita gutera amabuye ya shaitani. Ariko ubundi muri rusange ntabwo ari shaitani ibihari, ahubwo ni inkingi zihari nanone zikomoka ku mateka. Bavuga ko izo nkingi eshatu zikomoka ku mabuye Ibrahim n'umuryango we bateye shaitani igihe yazaga kubagerageza. Inkingi ya mbere naho shaitani yabanje kubwira Ibrahim iti nta soni ugiye kubaga umwana wawe kubera inzozi. Ibrahim atoragura amabuye arayitera. Aho yari ihagaze niho hubatse inkingi ya mbere. Hanyuma nanone iragenda ijya ku mugore wa Ibrahim ariwe Hajara, Imana imwishimire, iramubwira iti nta soni Ibrahim agiye kukubagira umwana ngo nuko yabirose. Nawe atoragura amabuye arayitera. Aho yari ihagaze niho nanone hubatswe inkingi ya kabiri. Hanyuma nanone inkingi ya gatatu yubatswe nanone aho yari ihagaze ijya gushuka Ismail alayhi salam, imubwira iti nta soni Yiso agiye kukubaga kubera inzozi. Nawe atoragura amabuye arayitera. Aho rero shaitani yagendaga ihagarara hose hagiye hubakwa inkingi, akaba ari umugenzi w'abahaji. Iyo bageze ahitwa Jamarat, ko buri muhaji atoragura amabuye agatera muri izo nkingi, agakora umugenzo nk'uwakozwe na Ibrahim alayhi salam, nk'uwakozwe na Ismail alayhi salam, nk'uwakozwe na Hajara radiyallahu anha, akaba ari umugenzo nanone ukorwa n'abahaji. Nicyo gikorwa gikorerwa aha ngaha ahitwa Jamarat, kikaba gikorwa ku itariki ya cumi, akaba ari na kimwe mu bikorwa bisoza umutambagiro mutagatifu. Kwihugika cyangwa se gutekereza, ntabwo yihishaga, yazaga gutekereza yicaye hariya agatekereza shiriki abantu bamaka bakora basenga ibigirwamana, noneho kuba yarazaga kwicara hariya akabitekerezaho cyane niho. Oh Allah, the Almighty, protect me and guide me. Aha tugeze rero ni umusozi witwa Jabal Nur. Uyu musozi uzwi mu mateka yuko ariho harimo ubuvumo bwitwa Ghar Hira. Ghar Hira ni ubuvumo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yajyaga ijya gusengeramo Imana no gusingirizamo Imana. Niho malayika Jibril alayhi salam yamusanze. Amaze kuhamusanga ni nabwo yamumanuriye ubutumwa bwa mbere, ni naho yamuhaye yamwigishije Qur'ani, ari naho hamanukiye iriya aya yitwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, bivuga ngo soma ku izina ry'Imana yawe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqani insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Aha rero muri ubuvumo buboneka hano muri uyu musozi muri kariya gasongero niho habonekamo ubwo buvumo, akaba ari naho intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yahuriye na malayika Jibril akamuha ubutumwa bwa mbere bunagaragaza yuko ari we ubaye intumwa yo muri iki gihe cyacu. Ubwo buvumo rero buboneka kuri uyu musozi witwa Jabal Nur. Uko niko uyu musozi uzwi mu mateka. Nibi nabyo ntibifatikanye. Umugore we Khadija radiyallahu anha ajya kubaza undi muntu yari azi wari ufite ubumenyi mu idini ryabanje rya Kiyahudi witwaga Warakata bin Nawfal kuri uyu musozi. Kuri kariya gasongero. Kuri gasongero kabisa. Ibipapuro hano biragaragara.
nirisingizo byawe byiza nyagasani kuko wakwakira hirya yacu nyagasani imana akira hirya yacu uzadushoboza iteka no kugaruka kuri ubu butaka n'abandi bayisamo mu rwanda n'ahandi hose twagiye duturuka uzabashoboza nawe kugera kuri ubu butaka nyagasani imana uragusaba nyagasani imana ibihugu byacu bihe umutekano urambye umutekano urambye uhe umutekano ibihugu byacu kandi ibindi bihugu byacu n'ababituye ukure mu maso by'ubutindi ukure mu bihazo by'inzangano imitima y'ababituye ibe imwe kandi bose basengera mu maso Utapanga mpango waondoke mapema waende wapange kwa wafu na saa kisha tutawakuta nyumbani Makka kisha wengine tutakuwa wote pamoja tutafanya msafara pamoja kutoka Muzdalifa kwenda kusema tumemaliza twende Makka tufanye kwa wafu tufanye saa kisha turudi nyumbani kidogo tujiandae kurudi محمد صلى الله عليه وسلم هاري نيما يوفو نيما محمد صلى الله عليه وسلم جاكم بكم بابا نوكوغو ابو صحابه باتيرانيه هانو منزرونا كاباجيرانغو باغابانو تجيت اتونيش نيوما تيجي هما نوشامبا يوسا نانو غاركو بي اهو غابا صحابه باجي مريبانو تخيبا تباني سانت باجي باتابارا اديني مان سبحانه وتعالى كوبيراكو نيما يوفو نيما محمد صلى الله عليه وسلم abamwe muri al-ansar nabo muhajirin na aus wal khazraj bari batangiye kujya ikibazo gato cyangwa bavuga bati nitwebwe tugomba kuvamo umuyobozi abandi bati natwe nitwebwe ubu stade rero mubona abahanga bavuga ko ari ahantu bita sakifa dubanisad nanzi nini yari ihambaye cyane nanubwo yari parleme ihambaye cyane yari inzu tuba ari bateraniyemo sakifa bicayemo kugira ngo bumve ko ninde waba umuyobozi abo bakar na Umar na Uthman bamenye rero ngumwe ko bagenda gutabara iki gutabara dini y'Imana subhanahu wa ta'ala n'impamvu yarasurushingira itatu nyahambwa vuba nuko abasamu bose bavaga imihanda yose abandi ba Madina bahe bagira bimaka bagira ngo basarire mwacu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyuma yuko amara gutabaruka Saqifa bin Sa'd Abu Bakar amaze gusangamo abantu bari amaze kugeramo yarabajije ati yasanze barimo bagabo umva bati twa tugomba kuba umuyobozi abandi bati ni tugomba kumubuyobozi Abubakar aravuga ati mpaye Umar ndabona Umar ari kuba umuyobozi
umara vuga ati sinshobora kuba umuyobozi hari umuntu intwe yacu Muhammad sallama yashize imbere ngo dusengeshe kandi duhari icyo nakunganira ku mateka y'ahantu kuri Sakifa hafite ibisobanuro bibiri bitandukanye kubashia na ahantu bavuga yuko hashiriweho ubuyobozi bwasimbuye intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama ku buryo butari bubanyuze kuko hatowe batashakaga kuko khalifa wa mbere wa Kiislamu Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu yatorewe mu nzu ntoya yari irahanga nyuma yo kujya inama yuri busimbura intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama ni nayo mpamvu bashiya banga umari cyane niwe wahagurutse ahereza Abu Bakar kuboko ati ubayeuka bikitabillahi wa sunnati rasulillah ati ndagushyigikiye igihe cyose uzakoresha igitabo cy'Imana n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku bayisilamu basanzwe inama yabereye aha yabaye ingirakamaro kuko nibwo habonetse umuyobozi wayoboye wabungabunza abayisilamu nyuma y'urupfu rw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam naho ku bashia na ahantu bakura amateka mabi ndetse banasobanura nabi kubera iki kubera yuko mubari barahangaha hari ikintu cyasobanuka neza nibyo mubari muri Sakifa Ali ibn Abi Talib ntiyararimo nabandi bantu bo mu rugo rw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ntibari barimo kubera yuko bari bafurage barazwe n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yuko yari yasize baraze ko aribo bazamwoza akaba ari nabo bazamuhamba icyo gihe rero ba Abu Bakar na ba Umar nabandi basahaba batari abo mu muryango w'intumwa nta kindi cyabarebaga kumwoza kuko ntibari barabirazwe ahubwo abo mu muryango bari bagiye kumuraga abandi bayisilamu nabo basigara biga uburyo bashobora gukoreramo ubuyisilamu kuko Ali atabaye hano rero icyo gihe bavuga yuko Ali yamaze amezi atandatu ataremera ubuyobozi bwa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu kubera ko atarari aha kandi nk'uko yabishyirwagamo yuko ari ugomba kuyobora nawe niko yabyumvaga nyuma yuko umugore we Fatuma apfuye Ali yagarutse ku murongo yiyunga n'abandi basahaba bakomeza kuyobora ubuyisilamu amateka menshi abashiya bavuga y'ubwumvikane buke bw'abasahaba yarangiriye aho nyuma y'amezi atandatu nyuma y'amezi atandatu nta yandi mateka mabi bigeze bagira yo kurwanira ubuyobozi icyo nicyo twabona Bismillahirrahmanirrahim. Umusigiti ayita Masjid al-Hammam. Masjid al-Hammam jandi tsora arindo. Numusigiti Rasul sallama nkuko bisanga muri sunna. Ire yiti nako bisangira mu musigiti. Murabona ko umusigiti Rasul ari hano imbere yacu. Muri sunna rero ire yiti nuko bayisarira gahehe hanze y'umusigiti. Tugira Rasul sallama ire yiti aza gusengera hehe yatangira gahehe hanze y'umusigiti ari wo musigiti hano bitaga Masjid al-Hammam. Ni mureba hanga. Bayita Masjid al-Hammam. Asura masiku farero Abu Bakar yatinya guhagarara no hagaze n'umwe yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugira ngo anotse namwe gakiro ntako bahagira n'umwe yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aravuga ati mwisi shwa guhagarara no hagaze n'icyo mwita gatifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahita akora iki nok yaza gusara ishira yiti bakamwagira gakazu bakira imamu kumukare kura yiti nok bakakuruhanda hangaha akubatse hano bahita avuga ati ah amaze gufa abaturuki babaza ko ati Masjid Abu Bakar Siddiq nabo baravuga ku musigiti ariko Bakar yari amusigiti wubatse ariko impamvu ishingiro nyayo nuko rasuri yasaraga irayidi hano nuko hano hari isoko hanze nyine y'umusigiti amaze gusarira yasarira hano Abu Bakar atinya guhagarara ntihagaze n'umwacu Muhammad sallama kugira ngo atamuha agaciro mureba ukuntu yasaba wubaga n'umwacu Muhammad sallama kugira ngo atamuha agaciro nk'uko bahagara sura atavuga ati na ewana sinshobora guhagarara ahantu niyo mpamvu nawe yita bamwubakira akantu ntabwo ari umusigiti wubatse ni akantu gatuka akantu bakira imamu ni umusigiti bawubatse n'abaturuki niwo bawubatse Abu Bakar naza gupfa Omar nawe yubatse umusigiti tunaza kureba inyuma y'ahangaha nawe aza avuga ati ntabwo Abu Bakar umuntu wari mu abasilamu nafite nahuye nayo nanjye sinjya guhagarara nk'ahagaze Abu Bakar khalifa wa mbere n'umwacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nawe yaje gusa abasaba icyubahiro abayobozi bahanaga nawe aravuga ati rero umuyobozi wa mbere khalifa wa rasul salama wa mbere amuha icyubahiro cye nawe akajya yubaka ahandi hantu nk'aho uriya musigiti nawe awita Ali ibn Abi Talib uriya musigiti barawufunze nawe awita Ali ibn Abi Talib nawe nuko byagenze ariko abashiya barafunze kubera abashiya baza gutwara iki
basi basakutufu bagashaka gusariramo bakanga haramu kigere barafunze hari nabandi bantu basinga kubyiza abantu byiza sina ntacho bivuze haramu niyo nziza angahan yoma kwaiti masjid hammam masjid abu bakr masjid ali dari ahit hari mere masjid umar bin khattab ramu ramu reba niyo masjid umar bin khattab radhiyallahu anhu nuriya mu manura mureba nta kintu kiro gishya nta nubwo ari muri ziyara mashuru no kugira ngo uriya mu bamu we hari hije kimwe cyatere hije kimwe cyatere nta cyo bivuze muri islam nta no kugira ngo abantu mbese turebe uburyo abasahaba bo bubahaga umwaki Muhammad sallama n'agaciro bahaga umwaki Muhammad بسم الله الرحمن الرحيم تجزني هي تبقي غرقت بقيع نها نها همجي ها هم نانيه كوفا كجترات السلمة نوبا هو رجبا هم بهانجا نوبو نوبا جشينغورا أبي السلام وبا فكوي تي بمدين أهانجا ها مريبا تجتمع مريبا نها همجي أبا دامو وسبيلنا أشي محمد السلام مرت مدام نعكس بيتا خديجة في يوم تما تريه أشي ماك ariko abandi bose bahambwe hano ngo ngo Aisha ashingiwe hano nabandi bonde bose bahambwe hano hari nabana b'imwaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahambwe hano harimo na nuza na Ibrahim ashingiwe hano abana bose b'imwaki Muhammad bahashingiwe hano baqi hari alaf min as-sahaba abasahaba benshi cyane barenga ibihumbi bose bashingiwe hano kiriko bagiye bapfa kuri za jihad bagashingiwe ho ngaho ariko abandi bose bashingiwe هذا بقية البركة، البقية ليه لو هو هاسين جو صعب لنا في محمد سلمى ميتشان، هربنا خالد بن وليد، صيف من سيوف الله، مرحبا يا حاج بيريول بيريول بيريول، أكون في جو سر ليه لو، وجدنا مكتبين، أهو هاسين جو، أهو سجل يوم محمد سلمى، ألكي ما هو سنجل جو سر نيه، نتمنى تجاتي كنت نهايتكم عن زيارة القبور. ngon nari narawuje gusura marimbi noneho fazuruha nimyasure kubera ko tumwibuka iki nibuka imperuka kose mpamvu rero impamvu tujya kwisura no kugira ngo tutekereze abantu kuri hano twebwe tuza tuzazana iki imbere
hano mu musigiti witwa Masjid Quba aha niho hantu hambere intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yubatse uyu musigiti amateka y'ukuba ariho hahiswemo kubakwa uyu musigiti nuko igihe bageraga aha abantu benshi bifuje kwakira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam mu ngo zabo hari abantu benshi bifuje kumwakira mu ngo zabo noneho kubera ubwinshi bwabo aha ingamiya ye uburenganzira bwo guhitamo aho ari bushyikire aha rero hubatse uyu musigiti ni nk'ingamiya yaje iraryama iharyamye bigaragara yuko ari nacyo kibanza yagombaga kubakamo umusigiti w'Imana ingamiya rero nayo yayihaye uburenganzira niyo yahisemo aho yaryamye ni naho hubatswe uyu musigiti akaba ari nawo umusigiti wa mbere Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubatse akigera hano Madina ni nawo musigiti uvugwa muri Qur'an muri surati Tauba aho Imana igira iti Lamasjidun usisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin ni wo musigiti mwenyezi Mungu avuga ati umusigiti wa mbere wubatswe bivuye kuri taqwa kugutinya Imana kandi ni nawo musigiti urimo abagabo bafite isuku bavugaga abasahaba bari hafi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam kandi Imana ikunda abafite isuku si ubu buryo wari ufite si n'uko wari bubatse biragaragara yuko harimo uburyo bwo kugenda bawuvugurura kuko suku wasaba bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ashini ikiye cyose imana ishora byose allah subhanahu wa ta'ala musi uko mubibona twaze gusura Masjid Quba Masjid Quba ni umusigiti wa mbere wubatswe nyuma yo guhabwa ubutumwa bw'intu yacu Muhammad sallam kubera ko imaka basengeraga ahantu mu nzu z'umuntu ariko nta rusengero bafite ku buryo bavuga ati turasengera mu musigiti ubwo Rasulullah sallam rero ageze inaha avuye imaka yamaze hano muri Masjid Quba hano kuba amaze iminsi itatu byabaye ko haba ku rusengero abari mu Masjid Quba na Masjid Quba ni taqwa min awal yawm afdal Masjid Quba
masjid bita masjid kiblatain impamvu yo kuba bayitira masjid kiblatain ni igihe rasulu sallallahu alayhi wasallam yari aze kubavuga ko yari aze gushyira umubyeyi wari uri hano urwaye ari gusengesha abayisilamu babona yerekeye imanga kandi yerekeraga hehe baitul maqdis rasulu rero yari aje gusura umubyeyi yabo kasengera mu musigiti ariko iyo riwaya iyo mvugo nta dalil igaragaza ko ari sahihi kugeza n'ubu bamwe bavuga ngo yari yayikupa abandi bavuga ngo ni hano ikigaragara ni uko wallahu alam bamwe bavuga ko abamenyi benshi bavuga ko ari kuba ariko umusigiti niwo bitire kiblatain nkuko rasulu sallallahu alayhi wa sallam yerekeye baitul maqdis nyuma yaho rero ahita yerekera imana iza kumutegeka iti fawalli wajhaka qibla masjidil haram ni ngombwa yuko werekeza uburanga bwawe imana masjidil haram kuri alkaba ubwo rasulu sallallahu alayhi wa sallam babona ahise yerekera hehe kuri alkaba impamvu bayitiye kiblatain si ukuba gufite kibla ebyiri ahubwo ni uko rasulu yerekeye kuri iswala imwe yerekera areba kibla ebyiri ariko yerekera بيت المقدس يتلج ليه
لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تشكر بمعنى الله سبحانه وتعالى كيف الزمور مجيشة الميمان محمد صلى الله عليه وسلم تكوري هونكو من دبا جنزنيزا و دسبي مهيرا تراتاشي دسانزي أباتشو بسا ترشم بمعنى الله سبحانه وتعالى كوات قرأ كوزم التام بجي متغتفو نيزا gahunda zaheje zakuzwe neza zirangizwe neza nta kibazo cyabaye nta warwaye nta wagize impanuka uretse nyine gripe ubwo busanzwe bwo guhindura klima none turi hano Ethiopia Addis Ababa umwanya muto cyane twerekeza I Kigali turasaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala ko yatugeza amahoro inshallah tugasanga bacu turi bazima kandi Imana yakiriye amasengesho umusore wacu alhamdulillah